Ibihe byiza cyane ndagusuhuje gukurikira the trending 250 mu makuru aba agezweho uyu munsi mu Rwanda. Inkuru yiriwe ivugwa nitabwa muri yombi rya Kayishema Fulgence ufatwa nka nimero ya mbere mu bari basigaye gufatwa mu bakekwa genocide yakorewe abatutsi. Fulgence Kayishema ni nimero ya mbere mu bashakishwa ku ruhare rwa genocide yakorewe abatutsi yafatiwe muri Afrika y'Epfo nyuma y'igihe kinini yihisha ubutabera. Fulgence Kayishema yatawe muri yombi kwa gatatu nyuma ya saa sita mu gikorwa inzego z'ubutabera za Afrika y'Epfo zakoze zifatanyije n'ubushinjacyaha bukuru bwa IRMCT. Umushinjacyaha mukuru wa IRMCT Serge Bramet yagize ati Fulgence Kayishema yari yaratorotse imyaka irenga 20. Ifatwa rye ryemeza ko amaherezo azakurikiranwa n'ubutabera kubera ibyaha aregwa. Itsembabwoko nicyo cyaha gikomeye muri kamere y'ibyaha ngo mpuzamahanga wiyemeje ko abarikoze bazakurikiranwa kandi bagahanwa. Rifatwa n'uburyo bufatika bwerekana ko gukurikirana abanyabyaha bidahagarara kandi ku butabera buzakorwa n'ubwo byatwara igihe kingana iki. Yavuze ko kandi iperereza ryimbitse ryatumye ifatwa rya Kayishema rishoboka ryanyuze mu bufatanye bwa Afrika y'Epfo hamwe n'itsinda ryashyizweho ryashyizwe na Perezida Ramaphosa kugira ngo rifashe itsinda rya IRMCT gukurikirana idosiye. Yashimiye kandi inzego zishinzwe iperereza zo mu gace ka Cape muri Afrika y'Epfo, Interpol yo muri icyo gihugu na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ya Afrika y'Epfo. Ati ubuhanga bwabo budasanzwe gukomera n'ubufatanye byari ingenzi kugira ngo iyi ntsinzi igerweho. Yashimye kandi inzego zo mu bihugu birimo Eswatini, Mozambique n'ubushinjacyaha bukuru bw'u Rwanda hamwe n'ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada n'Ubwongereza ku bufasha batanze. Ati ifatwa rya Kayishema ryongeye kwerekana ko ubutabera bushobora kuboneka uko ikibazo cyaba kimeze kose binyuze mu bufatanye hagati y'inzego mpuzamahanga n'inzego zo mu bihugu zishinzwe ubugenzacyaha. Kayishema Fulgence yari umupolisi muri komine Kivumbi, prefecture ya Kibuye. Abamuzi bamugaragaza nk'umuntu wagize uruhare mu bwicanyi bwakorewe abatutsi mu kiliziya Inyange. Fulgence Kayishema ari umupolisi niwe wafatanyije n'umupadiri wayoboraga kiliziya y'Inyange mu kwica abatutsi benshi bari bahahungiye. Kayishema kandi yayoboye ingabo n'interahamwe zitera kiliziya ziyijugunyaho za grenade ndetse zitwaza imihoro zigiye gutsemba abatutsi. Byaje kurangira abarenga 2000 bari bahunze bahiciwe. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Uburere Mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene yabwiye ikinyamakuru igihe ko nubwo itabwa muri yombi rya Kayishema ryatinze ariko ko intambwe itewe ari nziza. Ati nubwo byatinze ko Fulgence Kayishema afatwa ngabe yaragejejwe mu butabera hamwe na bagenzi be bafatanyije gukora genocide Inyange barimo Padiri Seromba Tanaze wakati w'igifungo cya burundu, Gaspari Kanyarukiga wakati imyaka 30 na Gregoire Ndahimana wakatiwe gufunga imyaka 25. Ni byiza ko na Kayishema iherezo afashwe bityo ubutabera bugatangwa. Dr. Bizimana yakomeje avuga ko kugeza bakoze genocide mu butabera bari baracitse igihugu hari intambwe ikomeye mu kurwanya ingeso yo kudahana yo kamya u Rwanda hagati y'igihumbi 1959 kugeza mu gihumbi 1994 kandi ko binafasha mu gukomeza kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda no guha icyizere urubyiruko. Yongeye ati ikindi ni uko ari icyomoro ku barokoye Inyange bahoraga bifuza ubutabera ku byaha Kayishema Fulgence akurikiranyweho. Guverinoma y'u Rwanda ikaba nayo yashimye ifatwa rye binyuze ku muvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Makoro wageze ati ibiro by'umushinjacyaha wa IRMCT byakoranye n'ubushinjacyaha bw'u Rwanda hamwe n'inzego za Afrika y'Epfo mu guharanira ko Fulgence Kayishema ukekwa y'ibyaha bya genocide agezwa imbere y'ubutabera. Makoro kandi yavuze ko nyuma y'imyaka igera kuri 30 hakiri abantu benshi bakekwaho ibyaha bya genocide bihishe mu bice bitandukanye by'isi kandi ku Rwanda rukomeje gusaba ko batabwa muri yombi. Ati tuzakomeza gukorana n'ibihugu. Umuntu wari ukeneye ubutabera akwiye kumenya ko yabuhawe, kumenya ko bwatanzwe nuko abigiramo no kubigiramo uruhare. Iyo bitakozwe n'igice cy'ubutabera kiba cyatakaye. Ni byiza ko aba bantu bajya bakora hakorwa ibishoboka byose bakazanwa mu gihugu bakaburanishwa imanza zabo zigakurikiranwa.
umwe mu bazi neza uyu Kayishema Fulgence witwa Maniraguha uyu nguyu we yakoze ari umusore wifuza kwiha imana cyane ari nabyo umuryango yashakaga ko ku buryo ku myaka 14 yari umuhereza muri kiriziya muri mategeko 1994 intumbero ze zikaba zarahise zishyira ku ruhande kubera ibyo yabonye inyange aho komoka inyange abatutsi barenga 2000 bari bahungiye muri kiriziya aho Maniraguha yakoraga bakire n'umupadiri w'umuhutu wijeje abari basabye ubuhungiro ko azabafasha cyari yakoze ahubwo no gukora list y'abahungiye muri iyo kiriziya ya Maniraguha ati nabonye ubwicanyi bwakozwe mu buryo bwateguwe Fulgence Kayishema wari umupolisi niwe wafatanyije n'umupadiri wayoboraga kiriziya y'inyange Kayishema yayoboye ingabo n'interahamwe zitera kiriziya zijugunyamo za grenade ndetse zitwaza imihoro zigiye gutsemba abatutsi yaje kurangira barenga 2000 bari bahunze bahiciwe ati ubwo babibonaga ko hari abakiri bazima bateguye umugambi wo kubatsemba basenya urusengero Maniraguha kandi agasobanura ko Kayishema ari umwicanyi umugizi wa nabi wateguye ubwicanyi ndetse ubwe wanishe umushinjacyaha mukuru wa IRMC Serge Bramet agize ati Kayishema niwe muntu wa mbere turi gushaka Bramerite icyo gihe yarayoboye itsinda ry'abantu bashinzwe guhiga bukware abakekwa wa genocide bishe ubutabera ni itsinda ryitwa Tracking Unity ryari riherutse mu Rwanda icyo gihe ndetse ryaherekejwe mu gihugu n'abanyamakuru ba Spiegel ikinyamakuru cyo mu Budage mu gihe cy'icyumweru bari mu iperereza mu Rwanda kuva Bramerite yafatizwe inshingano muri 2016 ndatu iryo tsinda ryakoze akazi gakomeye rihiga umuntu wese ukekwaho uruhare muri genocide iryo tsinda ryatahuye protein mpiranya ko yapfuye ndetse ko yanashyinguye muri Zimbabwe ati nyuma y'imyaka 30 genocide ibaye ntitugomba guhagarika gushakisha abakekwa ko no kubageza imbere y'ubutabera Kayishema Fulgence yahoze ari umugenzacyaha muri commune ya Kivumu muri prefecture ya Kibuye ashinjwa ibyaha bya genocide birimo kumufatanyacyaha wabakoze genocide ubwumvikane bugamije gukora genocide ibyaha byibasiye inyoko muntu byakorewe muri commune Kivumu hagati y'itariki ya 6/6/2020 mata mu 1994 tariki ya 15 mata 1994 Kayishema yategetse kandi acura umugambi wo gusenya kiriziya nyange arimo abatutsi barenga 2000 babuze uko basohokamo bapfiramo ni inkuru yagarutsweho n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru mpuzamahanga byose byayisamiye hejuru bigaragaza ko yafashwe ni ibinyamakuru biri nk'ikinyamakuru The Guardian ndetse n'ikinyamakuru mpuzamahanga CNN byose byanditse kuri rifatwa ry'uyu mugabo Fulgence Kayishema ufatwa nka nimero ya mbere mu bari basigaye gufatwa na IRMCT binyuze mu itsinda ryabo Tracking Unity rifata cyangwa se rishinzwe gufata abantu bakoze ibyaha birimo ibyibasiye inyoko muntu cyane cyane ibya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda reka mbabwire ngo tuzahura ubutaha mu zindi nkuru zizaba zigezwe reka mbabwire ngo tuzahura ubutaha mu zindi nkuru zizaba zigezweho nitwa Brice Nyirihirwe warukurikiye The Trending 250 mu makuru yaragezweho naho ubutaha.